Data na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Tukua kane tariki ya gatandatu, kwezi kwa gatandatu, 2024. Turahimbaza watagatifu Norbert na Claudi. Abizihiza wazina babo bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turasanga mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo n'umwe yandikiye Timote, umutwe wa kabiri umurongo wa 8 kugeza kuri 15. Nkora mutima yanjye, ujye wibuka Yesu Kristu wasutse mu bapfuye kandi ufuka mu bwoko bwa Dawudi nk'uko inkuru nziza n'amamaza ibihamya. Nayo mporwa ngatotezwa nkabohwa boshye umugome, nyamara ariko ijambo ry'Imana ntiribohwa. Nicyo gituma nihanganira byose mbigirira abo Imana yatoye kugira ngo nabo babone umukiro wa Yesu Kristu, babone n'ikuzo rizahoraho iteka. Dore ijambo rikwiye kwizerwa, nidupfana nawe tuzabana nawe, tuzabaho hamwe nawe, nituba intwari hamwe nawe tuzima ingoma hamwe nawe, nitumwihakana nawe azatwihakana, nituramuka tubaye abahemu we azaguma kuba indahemuka kuko adashobora kwivuguruza. Jya wibutsa abandi ibyo ngibyo kandi urahirira imbere y'Imana ko ari ngombwa kwirinda kujya mu mpaka z'amahomvu zidafite icyo zimaze uretse gusa kuyobya abazumva. Ihatire guhagarara imbere y'Imana nk'umuntu w'inararibonye, nk'umukozi mwiza udakwiye kugira ipfunwe, nk'umugabo udahemuka w'ijambo ry'ukuri. Iryo ni ijambo ry'Imana. Izi nama za Pawulo ku mwana we Timote ni inama natwe zadufasha gukomera ku ijambo ry'Imana. Hashize imyaka hafi itandatu namamaza ijambo ry'Imana ku ikoranabuhanga. Icyo nabonye ni uko ijambo ry'Imana rikomeye cyane, rihindura ubuzima, rihindura imitima. Nabonye ko ijambo ry'Imana ribeshaho, nabonye ko ijambo ry'Imana ritanga amahoro, nabonye ko ijambo ry'Imana rigera kure aho umutima w'umuntu utagera. Ijambo ry'Imana ntiribohwa, ni imbaraga. Hari igihe abavandimwe bajya mu buhamya bakambwira bati nari nacitse intege, nari narangiye, ariko ijambo ryampagurukije. Ijambo ry'Imana riraduhagurutsa, hagowe abarihinyura. Muvandimwe, soma ijambo ry'Imana wirihinyura. Hari igihe bigaragara ko turihinyura, niyo ugiye ku ikoranabuhanga ukabona abantu uburyo baryumva, hari ibyo dusangira ku mbuga nkoranyambaga usanga abantu batariha agaciro bikwiriye. Ariko niba ari ikiganiro kivuga ibyacitse, uzasanga abantu bakirebye, bakoze like, bakoze share, ariko ijambo ry'Imana rikata. Hari abarifungura ntibarirangize, hari abumva nyine batanakora like ngo bagaragaze ko barikunze. Ariko niryo buzima, nizo mbaraga, nibyo biryo bitunga ubugingo. Rero muvandimwe, kundi ijambo ry'Imana ariko risangize n'abandi. Pawulo mutagatifu arabwira Timote ati dore iri jambo mporwa, risangize, ritange, rigabure abyago nko kwicisha abandi inzara. Hari abakecuru b'inshuti zanjye, hari umujyi umpamagara iyo natinze gutanga ijambo ry'Imana akambwira ati mwana wa nyoherereza ijambo abakecuru turireba kare, hari abantu basonze y'Imana. Rero mureke duhinduke, iri jambo ritubesheho kuko kandi ridusaba kugira ubutwari. Ni ukuri ijambo ry'Imana nararitangariye kuko nabonye ukuntu ritunga umuntu mu bihe bibi no mu bihe byiza, rikaguha imbaraga ugahagarara wemye. Pawulo mutagatifu ati nyamuneka Timote wirinde amagambo y'amahomvu. Iyo rero uhaye umwanya ijambo ry'Imana
ubona umwanya w'amahomvu kuko ijambo ry'Imana riguturamo rikakuzuramo ku buryo umwanya w'ubugoryi muri wowe ugenda ugabanuka. Imana idufashe iduhe guha agaciro iri jambo. Turazirikana Zaburi ya 24. Uhoraho amenyesha inzira zawe, unoze kugenda mu tuyira twawe. Nyagasani wenyine ubitwigishiriza. Ivanje ntagatifu yo turayisanga kwa Mariko umutwe wa 12, umurongo wa 28b kugeza kuri 34. Muri icyo gihe umwe mu bigishamategeko yegera Yesu aramubaza ati, itegeko riruta ayandi ni irihe? Yesu aramusubiza ati, irya mbere ni iri ngiri, tega amatwi Isiraheli, Nyagasani Imana yacu ni we Nyagasani umwe rukumbi. Urajya ukunda Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri naryo ni iri ngiri, urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta rindi tegeko riruta ayo yombi. Uwo mwigisha amategeko aramubwira ati, ni koko mwigisha, uvuze ukuri ko Nyagasani ari umwe rukumbi kandi ko nta yindi mana ibaho uretse yonyine, kandi kuyikunda n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ibyo biruta ibitambo n'amaturo byose. Yesu yumvise ko amushubije neza aramubwira ati, ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana. Nuko ntihagira utinyuka kongera kugira icyo amubaza. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Urukundo mbere ya byose. Abasaveri bati urukundo iteka. Bavandimwe, iyo uvuze urukundo, iyo uvuze Imana, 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 abantu bose barayumva. Ariko iyo uvuze urukundo rwa mugenzi wawe, bamwe batangira kubebera, batangira kuvanamo akabo karenge. Ariko ntushobora gukunda Imana udakunze abandi. Ntushobora gusenga ngo usabane n'Imana nurangize ugende urwane, usinde, wibe, usambane, ubeshye, ugire ubucakura bw'ubugome n'ubutindi, uhemukire abandi, ubabeshyere, uvuge ngo uzi Imana. Ntabwo bishoboka. Imana buriya yadushyize mu ishuri rikomeye. Ikintu kizakwereka gukunda Imana by'ukuri ni uko urukundo rwawe ruzajya ruzamuka, ruzamuka, ruzamuka. Kandi urwo rukundo ntabwo uzakunda abagukunda gusa, ntabwo uzakunda bene wanyu gusa, ntabwo uzakunda abo musengana gusa, uzakunda buri muntu wese. Jya muhura n'abantu bakubwira bati, hariya bambwiye ngo bazampa imfashanyo ariko nimbanze mpindura idini. Urwo si urukundo. Urukundo rugufasha kuko wagiye muri iri dini nujya gukunda umuntu, ntuzamubaza imyaka ye, ntuzamubaza idini rye, ntuzamubaza aho atuye, ibyo ngibyo biza nyuma. Banza umukunde, kuko biriya uramutse ubigize umupaka wo kumukunda, n'ubundi nta rukundo rwawe rurimo waba ari urukundo ufite rw'inyungu. Mureke rero bavandimwe, twagure imitima yacu, dukunde abandi, kuko Yesu ati, iri ni ryo tegeko ribumbye ayandi, udakunda ntari mu nzira y'ijuru. Asigaye rero isuzume. Yesu aratubwira ati, iri ni itegeko. Ntabwo ari ukuvuga ngo ndakunda kuko binyoroheye, ndakunda kuko numva naramutse neza, ndakunda kuko nta kibazo uriya muntu anteye, oya. Ahubwo saba Imana igurwa rukundo, kuko urwo rukundo ntirutangwa n'abantu, ntirugurwa mu isoko cyangwa muri alimentation, ruva ku Mana. Pfukama, uzaruhabwa wapfukamye. Nyagasani arugusendereze, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.